inkotanyi z'amarere twagira amande pori inkotanyi mu bahungu turatashye twari tumaze kwiheba kubera imyaka tumaze ishyanga tubona umurongo w'imodoka nibwo twumvise ikobe ry'abana b'u Rwanda tuti turatashye turatashye inkotanyi z'amarere Turatashye inkotanyi z'amarere twagira amande pori inkotanyi mu bahungu turatashye twasesekaye muri mbarara inzira rimwe ari yantungamo abantu bose barashika bati mbese habaye iki muri kabare tuti turatashye turatashye inkotanyi z'amarere Turatashye inkotanyi z'amarere twagira fande pori inkotanyi mu bahungu turatashye ngurwa mu rwabo rugeze ku mupaka ingabo z'u Rwanda zikwirimishwa tutimugira amahoro turi bene wanyu turatashye turatashye inkotanyi z'amarere Turatashye inkotanyi z'amarere twagira fande pori inkotanyi mu bahungu turatashye ngabo z'u Rwanda nimukomere turi kurayiho turi kumwe mu bitekerezo no mu bikorwa nimukenyere turwanya amacakubiri dore yasabye u Rwanda Turatashye inkotanyi z'amarere Turatashye inkotanyi z'amarere twagira fande pori inkotanyi mu bahungu turatashye ubwo generali Habyarimana yuriye indege imara karaveri ko yamujyanye mu Bubiligi wajyanye gutabaza ngo abana b'u Rwanda baratashye turatashye inkotanyi z'amarere turatashye inkotanyi z'amarere twagira fande pori inkotanyi mu bahungu turatashye ibihugu by'inshuti biza kumusura abantu bose baraguseka kirazira mu muco w'ababyeyi kwirukana abantu bakakurya iwabo turatashye turatashye inkotanyi z'amarere turatashye inkotanyi z'amarere twagira amande pori inkotanyi mu bahungu turatashye Paul Kagame yaramubwiye nta saha n'igihe ndetse n'umunsi mu bice byose turi kumwe twiteguye guhura n'uzadushaka turatashye turatashye inkotanyi z'amarere turatashye inkotanyi z'amarere twagira fande pori inkotanyi mu bahungu turatashye atabana banjye buzuye murare ntibakangwa n'ibitontoma ubyanze ukunze barugezemo ndetse n'unabarwanye baza kurwanya barabiteguye turatashye inkotanyi z'amarere turatashye inkotanyi z'amarere twagira fande pori inkotanyi mu bahungu turatashye babyeyi musigaye ku gicumbi nimuvatira rengu iratsikimba nimuvurwa mu rw'imbunda nyinshi mu cyo twahimubya tubateri turatashye turatashye inkotanyi z'amarere
turatashye inkotanyi z'amare twagira mende pori inkotanyi wahungu turatashye indahemuka ntabwo bigeze bahemuka uyu munsi ni byiza kubana n'ababyeyi nk'aba ngaba kubera ko tubigiraho ndetse twanamenya byinshi ku mateka agize u Rwanda amateka yacu ariko biba byiza tunamenya uruhare rw'umuhanzi nyarwanda mu kubohora igihugu uyu munsi turi kwibohora ku nshuro ya 2026 Imana ikomeze irindi igihugu cyacu kandi dukomeze tunezerwe n'uyu munsi aho uri wose niba uri umuhanzi cyangwa wifuza kuba umuhanzi tekereza ko hari uruhare ufite rwo kugira ngo ukomeze urindi igihugu cyawe nk'uko aba bahanzi nabo basize ingo zabo ndetse bakareka amashuri yabo bakerekeza ku rugamba kugira ngo batere ingabo mu bitugu kugira ngo babohoze igihugu uyu munsi tumeze neza turi mu gihugu cyiza dufite amahoro dufite umutekano abana bacu bariga uyu munsi dufite n'ejo heza icyo natekereza ni kimwe gusa ese nawe urabitekereza ko uyu munsi ufite uruhare rwo kugira ngo igihugu gikomeze kibe mu mahoro ndetse n'umutekano ibyo ngibyo nibyo tugomba kuganira umunsi kuwundi kugira ngo ibyo tumaze kugeraho ejo n'ejo bundi dukomeze tubigereho ahangaha ndi kumwe n'indahemuka ababyeyi bashyitse ababyeyi beza Imana ikomeze barinde meze mugira ubuzima bwiza ikaze kuri RTV ikaze muri Versus ikaze muri RBA buri munsi ndavuga ngo ni RBA hafi yawe uyu munsi turi hafi y'abanyarwanda bose badukurikiye murakoze cyane turi kumwe na Prote na banyandika ati niwe chairman ubu ngubu byose ndaza kugerekereza kuri Prote chairman ndagira ngo umbwire amavuna amavuko ya yindahemuka itsinda ryanyu itsinda ryakoze byinshi mu kubohora u Rwanda kubera ko ibihangano byanyu rimwe na rimwe turanabikoresha kugeza kuri uyu munsi ntibisaza ndagira ngo dusubize amaso inyuma ho gatoya amavuna amavuko y'iri tsinda amavuna amavuko y'indahemuka ya murakoze cyane Lucky itorero indahemuka wenda mbere yuko nza kukubwira naba turi kumwe itorero indahemuka ni itorero ryashinzwe n'umuryango wa RPF mu gihe cy'urugamba nyirizina aho rwari rugeze hagati sinanabwa ko rwari rugeze hagati kuko byari bikiri no mu ntangiriro y'urugamba ryashinzwe rero mu mwaka w'1991 uziko urugamba rw'umuryango wa RPF ngotanyi rwatangiye tariki ya mbere nyuma hafi y'umwaka umwe nawo navuga ko ari bwakwire kuko mu kwezi kwa munani muri 1991 nibwo itorero indahemuka ryashyizweho rishinzwe n'umuryango wa RPF ku cyemezo cy'inama cyo twitaga biro politique yari yateranye muri icyo gihe hanyuma rero ifata umwanzuro wo gushyiraho itorero ariko ijya gufata n'uwo mwanzuro hari impamvu zari zabiteye nzagusaba ko mugenzi wanjye aza kunyunganira Aline rero byari bivuye ku bintu byinshi ariko wenda tuza kubiganira intego rero intego y'itorero zari zihe mu by'ukuri ugiye kureba intego ya mbere yari iyo gukangurira abanyarwanda kugumana umuco wabo kuguma bari icyo bari cyo kuko byaje kugaragara yuko aho abanyarwanda bari barahungiye hirya no hino ikintu cyatumye n'ubundi batareka u Rwanda nuko bagumanye wa muzi icyo twita umuco wabo wasangaga wahungiye muri za toro buri gihe azirikana gukora igitaramo akiyibutsa aho yaratuye akibutsa ibyo bakoraga akiyibutsa amavirage aho babaga mbese ugasanga icyo kintu aragihorana bakanabigira no mu bitaramo wajye Burundi nicyo kimwe wajye muri Karagwe za Tanzania n'ahandi nabo ugasanga bose bagiye bagumana icyo kintu icyo kintu rero cyatumye mu by'ukuri kiba kuri benshi cyane cyane nk'urubyiruko kuba icyo nakwita umusingi wo gutuma igihe cy'urugamba nyirizina rubaye byabaye nk'imbarutso kuko bakomeje kwibutsa icyo kintu umuco ni ikintu gikomeye cyane itorero rero intego zayo ya mbere yari icyo ngicyo gukangurira abanyarwanda gukomeza kumva umuco wabo icyo uvuze kuri cyo intego ya kabiri yari iyo gushyigikira urugamba gushyigikira urugamba kuko urugamba rwari rugeze aho rukeneye ko buri wese arugira urwe cyane cyane umunyamuryango ariko iyo ugiye kureba n'intego z'umuryango nta nubwo bavuga ngo zari z'abanyamuryango gusa kuko wabonaga ari intego zibereye abanyarwanda muri rusange kuko intego nk'uko zari umunani urugamba rugitangira wasangaga zose mu by'ukuri zikora ku munyarwanda wese kandi zifite icyo zivuze icyo gihe rero ni ukuvuga ngo iyo ntego ya kabiri twakoraga ibitaramo hirya no hino wenda turaza kujya muri detaye niba ngombwa tugakora ibitaramo muri za ntara zose umuryango wakoreragamo ndetse n'ino mu Rwanda kuko nayo yari intara ibitaramo rero twakoraga abantu benshi bakabyitabira abanyamuryango abanyamahanga ndetse n'abanyarwanda benshi wenda batari bwa abanyamuryango ariko bari bakeneye kumenya umuryango cyari cyo ibyo rero bigatuma banatanga n'amafaranga
bagatanga inkunga zigashyigikira urugamba. Ya gatatu yari yo nakwita mu byukuri uko twakoraga ibitaramo hirya no hino. Muzi yuko urugamba rugitangira abayobozi b'iki gihugu muri icyo gihe bavugaga yuko batewe n'inyenzi, batewe n'inzoka, batewe n'iki. Ibyo rero byose urumva ni bwa kwa gushushanya kenshi iyo umuntu ashaka kuyobya ukuri. Twebwe rero abanyamahanga twagize uruhare rukomeye kuko bazaga bakurikiye bya bitaramo byacu. Muri kwa gukurikira bya bitaramo bikaza gutuma noneho bashaka uko babyishimiye, uko babikunze, bikaza gutuma bashaka kumenya se ngo muri bandi ubundi tutiri inkotanyi. Ni mwebwe inkotanyi. None se inyenzi ni iki? Urumva bakakubaza icyo kibazo. Bikagiduha rero umwanya wo kuganira nabo no kubigisha no kumvisha inkotanyi ari cyo. Ko inkotanyi ari abanyarwanda ahubwo babujijwe uburenganzira bwabo. Ibyo rero nabyita nk'umurimo nakwita nagereranye no mu rwego wenda mu ndimi z'amahanga nka diplomasi.